Aleluya. Reka tubanze dusenge Imana kuko ariyo mugenga wa byose. Nyakubahwa Mana nkuru, Data mwiza kandi murengezi mwiza, turagushimiye kuri uyu mwanya mwiza cyane, umwanya wo gutambutsa ubutumwa waduhaye. Reka dusengere abantu bose bazabwumva, abari hirya n'abari hino, kugira ngo buzahindure imibereho yabo, buzahindure ubuzima bwabo, kandi izabe inzira iboneye yo kubageza ku bugingo bw'iteka, kuko aricyo cya mbere cy'ingenzi bugamije. Gumana natwe muri uyu mwanya wose, byose bigushaka no kwishima mu izina rya Kristo Umwana w'Umwami wacu. Amen. Haleluya. Amazina nitwa Pasiteri Minani Frodowari, ni umukozi w'Imana, nkaba ndi umupasiteri mu itorero rya Pentecote ADEPR muri paruwasi ya Masaka, umudugudu wa Horera. Ubu ngubu niho mbarizwa. Mfite ubutumwa Imana yampaye nifuza kubagezaho, buri mu bice bibiri. Ubutumwa bwa mbere nabuhawe kera muri bibiri, ariko na n'ubu Imana iracyanyishyuza gukomeza kubuvuga. Ahubwo ni ubutumwa bwo bureba abantu bose bishoboka, b'indimi zose, amahanga yose, kuko ari ubutumwa bw'abifuza kuzabona ubugingo. Hakaba n'ubutumwa bwa kabiri nahawe muri 2018, bureba by'umwihariko igihugu cyacu. Ubwo bukaba ari ubutumwa bureba cyane cyane Abanyarwanda, abakunda Imana, abumva bashaka Imana, kandi bumva ikibazo cyose bagira cyakemurwa n'Imana ubwayo. Abo nabo Imana yampaye ubutumwa bwabo muri 2018. Ndagira ngo ariko mbere y'uko mbagezaho ubutumwa mbanze mbibwire, nubwo ntagamije kuba ari njye menyekana, ariko byibuze tubanze tumenyane ku buryo burambuye, bitari ukuvuga amazina gusa. Bivuga ngo ngiye kubaha ubuhamya. Ubuhamya ngiye gutanga ni ubuhamya bushingiye ku muhamagaro, ntabwo ari ubuhamya bw'ubuzima bisanzwe, kuko ukuntu umuntu yabayeho, yize, yatunze amafaranga, yagize ibiki, cyo kigenderewe. Ahubwo ikigenderewe ni ubuhamya bw'umuhamagaro. Nakijwe muri 97, nkizwa Imana imfashe ku ngufu. Iyo mvuze gufata ku ngufu, abantu benshi bahita babyibazaho, ariko ubundi gufata ku ngufu ni ugufata umuntu ukamukoresha icyo ushaka wowe we adashaka. Impamvu ntabishakaga si uko bitari byiza, cyangwa se ahubwo ni uko nari mfite ibindi ndimo. Kuko impamvu ntabishakaga, buri wese nawe ashobora kuba yarahuye nabyo, kuko buri wese yatinze gukizwa, ariko hari impamvu yabiteye. Nanjye hari impamvu yatumaga ibyo ntabishaka. Icya mbere, niteguraga kuba padiri mu muryango w'abapadiri b'abaparote, ubwo ngo nari ngiye kwiga muri seminari nkuru. Ibyo bituma numvaga nta mpamvu yo kuba umurokore, nta mpamvu yo kwakira agakiza, nta mpamvu, numvaga ibyo bihagije. Ikindi byumvikana uko ntari nzi agakiza n'icyo kavuze n'agaciro kako. Niyo mpamvu Imana yafashe ku ngufu, kuko ibyo numvagamo nanjye, ibyo numvaga ngiyemo nanjye, numvaga ari ibintu bitunganye kandi bimeze neza cyane. Hanyuma Imana rero imfata ku ngufu mu buryo bw'iyerekwa ridasanzwe. Yanyeretse iyerekwa ry'urusengero rwari rusakaye ku buryo bwa mugongo, imiryango iri mu mitwe ibiri, harimo imiryango ibiri irwinjiramo, ariko mo hagati rugabanijemo kabiri, rurimo urukuta ruva inyuma rugafunga no ku ruhimbi. Bivuga ngo buri muryango wari ufite igice cyawo. Mo imbere zari nk'insengero ebyiri zitandukanye, ariko uzireba ziri mu nzu imwe kandi zisakaye ku gisenge kimwe. Nari mu gice kimwe cy'urwo rusengero, nabonaga turi mu misa ntagatifu, ndetse nabonaga nicaye imbere aho negereye, aho ndeba abapadiri imbere yanjye, narebaga imbere aho abapadiri bari, mbona umuntu aturuka inyuma, nkebutse inyuma mbona umuntu aturuka inyuma mu muryango munini, araza amagara iruhande. Yari umuntu udasanzwe, kuko naramubonye mbona ntasanzwe, bituma muhozaho amaso. Nabonaga ari umuntu wambaye ikanzu y'umweru, ndetse mbanza kugira ngo ni padiri, ariko nitegereje isura yari afite mbona ntisanzwe. Ni mwene kwa kuntu ushobora gucana nk'itoroshi ugakingaho ikiganza, wamara gukingaho ikiganza uko inyuma hasigara hameze, ubona uruhu ruratukura ukagira ngo mo imbere hagiyemo umuriro, wabonaga ariko asa umubiri wose. Ibyo byanteye amatsiko yo kumuhozaho ijisho. Araza nsanga aho nari nicaye, ampamagara iruhande, ampamagara amazina yombi, arambwira ngo Minani Frodowari, haguruka aho mushaka saha, haguruka nkwereka aho ugomba kuba uri. Narahagurutse ndamukurikira, asohokeye muri wa muryango. Amaze gusohoka muri uwo muryango, arazenguruka yinjira mu wundi. Yari imiryango ibiri iteganye yo mu mutwe w'igisenge, insengero nyinshi ko zubatse. Yasohotse umuryango umwe yinjira mu wundi, nsanga igice kindi ninjiyemo ntawe gihuriye n'icyo nari ndimo. Ngeze muri icyo gice nabonye hadasanzwe, nabonye atari mu misa, nta shapure, nta mudari, nta kimenyetso cy'uko ari mu kiliziya. Cyakora icyo nabonye, hasanze abadamu n'abakobwa baho bari bambaye imyenda myiza miremire kandi bateze ibitambaro bitari nk'iby'abayisilamu. Ntabwo ningamije kwigisha igitambaro, ndimo ndababwira ubuhamya bw'uburyo nahamagawe. Ikigaragara cyo ni uko narahageze, aratambuka, aragenda yigira imbere, ndamukurikira. Arangije arambwira ngo ahawe naha. Nibaza abo bantu ni bande? Numvaga ntarimo kubisobanukirwa. Ni irihe dini? Nta dini nari narigeze mberamo umushyitsi, kuko numvaga idini ridakunda umubyeyi Mariya nta gaciro rifite. Byatumye nibaza ngo ni irihe dini. Cyakora ngira amahirwe, nari kumwe na mukuru wanjye, twari abasore twembi, twari dutuye hano i Kanombe mu mujyi wa Kigali. Ndamubaza ngo ni irihe dini mbonye abakobwa n'abadamu baho bambaye imyenda miremire myiza bakwiriye, bateze n'ibitambaro? Arambwira ngo ariko abo ni abarokore, ngo ni abapantekote. Byanteye guhita ngira amatsiko yo kumenya abapantekote ni bantu ki. Bwarakeye, ubwo nabibonye ari kuwa kane, kuwa gatanu njya mu Bibare kureba abantu bita abapantekote. Nababwiye ko ubwo hari 97. Abarokore b'icyo gihe bazi Ibibare ya 97, 98 ukuntu yari imeze. Nagezeyo koko mbona abapantekote, abantu buzura umwuka, abantu bahanura, abantu berekwa byose, mbese barigisha numva ndafashijwe, ariko bahamagara kwihana nkumva mfite isoni nk'umuntu witegura kujya muri seminari nko kuzaba padiri kandi naratanze umuhamagaro wanjye. Nkumva ibyo bintu biteye isoni, bahamagara nkubika umutwe. Icyo gihe nari mfite ibaruwa yantumiraga kwiga muri Kenya muri seminari nkuru, ngira isoni, ariko bakomeza guhatiriza. Ndetse umwigisha mbona ko asa naho ari njye warimo gutunga urutoki. Yarahamagaraga nkamwima amaso, nkareba hasi, nkubika umutwe, agakomeza agahamagara atari imbere navugiye ntiwumva, nkubika amaso. Bigeze atari ko nze nguhagurutse nibyo ushaka. Aha numva sijya wabwira uko biri kose. Ati reka nkubwire uwo uriwe kugira ngo umenye uwo uriwe, kandi nutinda ndaza nkuhagurukiriza. Ati ndavuga wowe wicaye ahangaha ufite ibaruwa igutumira kwiga seminari nkuru muri Kenya. Nahise numva nta wundi abwira, kuko nari mbizi neza ko iyo baruwa nyifite. Icyo nakoze, nahise mpaguruka njya imbere, ndapfukama, aransengera. Navuye aho mu Bibare ngaruka i Kanombe, mpita njya ku gice ndiga, ndabatizwa, batizwa mu mazi menshi. Nkiva mu mazi menshi, kwa kuntu umuntu aba akirwana n'amazi yo mu maso, mpita nuzura umwuka wera, mbaye umupantekote, ndarangije. Icyakurikiyeho ni uko nahise nishakira akazi, kuko ibyo kwiga seminari nkuru byari birangiye, nibera mwarimu w'amashuri abanza. Ikindi nakoze ni uko nabonye ko umurokore mwiza ushaka kwirinda, wakiriye agakiza kandi ushaka kurinda agakiza ke, ari umusore ashyingirwa. Nahise nkoresha ubukwe muri 99. Nuko ubuzima mbona bubaye ubwo, nta kundi, ntangira ubuzima bwa kirokore n'akazi, njya mu mirimo itandukanye y'itorero. Nabaye umuririmbyi, ndetse mba na perezida wa korali ya mbere aho kuri paruwase. Ariko bigeze muri 2000 Imana ingarukaho, noneho iza kumbwira icyo yanshakagaho. Nabonye iyerekwa rindi ridasanzwe, ri spéciale. Nabonye umusaraba umanuka uza unsanga, uturuka mu gice cy'iburasirazuba. Ukurikije aho twari dutuye, nabonaga ari nk'indege ijya kugwa, ariko nitegereje mbona ni umusaraba. Uramanuka, uranyegera, uhagarara nko muri metero yanjye, kube imbere yanjye muri metero. Nubika umutwe kubera urumuri rwari rwinshi cyane. Harangije havugiramo ijwi, njya muri uwo musaraba, turaganira, tugirana ikiganiro kirambuye cyane cyamaze hafi amasaha 2. Icyo kiganiro twaganiriye mu gihe cy'amasaha 2 nicyo gikubiye mu butumwa bwa mbere nahawe, ubwo nababwiye bureba abantu bose bifuza kuzabona ubugingo, ari nabwo nahawe icyo gihe muri 2000. Ikigaragara cyo ni uko ubwo butumwa ni ubutumwa butarobanura umuntu uwo ari we wese, ni ubutumwa kandi bureba abantu bose. Ubwo butumwa kubuvuga byarangoye, si uko bwari bukomeye cyangwa buteye ubwoba wabwumva ugatinya, wenda ugatinya inzego runaka zabikubaza. Si ubutumwa buteye ubwoba, cyane cyane ko buvuga ibijyanye n'ubugingo. Ariko icyatumye bunanira kubuvuga ni uko iryo jwi twaganiriye mu gihe cy'amasaha 2, nkaribaza rikansubiza, rikambaza nkarisubiza, rirangije rirambwira ngo wabyumvise? Nti nabyumvise neza. Ritahaguruka ugende ubivuge, uzenguruke igihugu ubivuga, ubivuge mu iteraniro ryose riteraniye gusenga n'iriteraniye kudasenga. Numva uwo murimo uteye ubwoba. Iteraniro riteraniye gusenga n'iriteraniye kudasenga, bivuga ngo ubwo no mu isoko, no mu muganda, no mu nama, no mu tubari, ahantu hose hateraniye abantu. Numva icyo kintu kugikora biragoye, kandi nkumva mfite impamvu eshatu zifatika ziri butume ibyo bintu ntari bishobore. Impamvu ya mbere, nari mfite urugo rukiri rushyashya rutaramara n'umwaka, kuko nashyingiwe mu kwa cyenda kwa 99, hanyuma ubwo hari muri 2000 mu kwezi kwa karindwi. Ntabwo n'urugo rwari rwakamara umwaka. Numva ibyo bintu biragoye. Ese ubwo ndasiga urugo, nsiga umugore, ntakazi, ndi umukozi, nzerere? Ese mu muhanda ko nta n'amazi yo kunywa baguha, umugore azabona igitenge ate, azabona ibyo kurya gute? Ndavuga ibyo bintu ntabwo byashoboka. Ikindi, ndi mwarimu w'amashuri abanza, mfite ishuri, abana b'abandi ndabasigira nde kugira ngo njye mbyuka ngenda umuhanda wose mvuga ubwo butumwa? Ikindi cyongeyeho cya gatatu, ibyo bintu biteye isoni ku muntu w'umujene kandi wari warize. Numvaga ko nanjye nize, njijutse, biteye isoni. Numvaga ari ubutumwa bwagombye kuvugwa n'abasaza n'abakecuru babandi bashize amanega. Njye numvaga ibyo bintu bitandeba rwose, byangora cyane. Ndetse ku bw'iyo mpamvu eshatu numva zirafatika, ubutumwa ndabwihorera. Numva pe sindi uzabishobora, kandi ndabireka. Mu kubireka rero ngira ngo hari n'Imana yabiretse, ariko yo burya ntabwo ijya ipfa kureka ibintu icyo yagambiriye, ntabwo ijya ituza itakigezeho. Ubwo yabonye mbiretse, iti: "Ubwo urugo ari rwo kangishije, reka nkwereke urwo rugo nta mwana uzavukamo." Umwaka umwe, 2, 3, nta mwana, 4, nta mwana. Twisunga abaganga, twirukanka ku baganga bose bashoboka, cyane cyane ko nari muri Rama, nari umukozi wa leta, mu mapirive hose hashoboka, za CHK, za clinique, kwa ba nyirinkwaya, ahantu hose twarahageze hashoboka. Bakadupima, bagafata ibizami by'umudamu, bagapima n'ibyanjye, bati: "Muri bazima, ni ukuri nta mpamvu n'iyi tubonye twaheraho tuvuga kuba mutabyara. Rero nimugende mwihangane, buriya muzabyara." Natwe turagenda turihangana nk'abandi barokore bose. Ubundi umurokore wese bimaze gucanga, ikibazo cyabaye kirekire, yihesha amahoro mu ijambo rivuga ngo: "Ntegereje isaha y'Imana." Nubwo uba utayizi, ariko iryo ryo jambo rihumuriza abarokore hafi ya bose. Iryo nanjye rero niryo ryaduhumurije, turicara twihesha amahoro, tuzi Imana izabikora, kuko tutumvaga impamvu nyamukuru ituma tutabyara. Ariko imyaka 5, 6, 7, 8, imyaka 8 irarangira, nta ndijyamo, nta ndijyamo, nta n'ubusobanuro bw'abaganga. Ubwo twari tugeze muri 2008. Noneho nagiye kubona mbona muri 2008 wa musaraba uragarutse, ijwi rirambwira ngo: "Naguhaye ubutumwa wanga kubuvuga, witwaje urugo n'icyubahiro. Uhereye nonaha byombi mbikuyeho." Ariko mbere y'uko riza, abahanuzi bangezeho, naho muha muri 2008 mu ntangiriro zaho, bangezeho mu kwezi kwa mbere, barambwira bati: "Rero twarimo dusenga, Imana ikudutumaho, iratubwira ngo ukwiye gukora ubutumwa Imana yaguhaye." Ariko nabyo nabitekereza nkumva birandenze, kuko icyo gihe kuva mu ntangiriro z'uwo mwaka nari nsigaye ndi umuyobozi, ntakiri na mwarimu. Noneho nkibaza ukuntu nzata akazi n'uwo muntu w'icyubahiro ugiye kujya mu muhanda gusakuza kubwira abahisi n'abagenzi, nabyo birananira. Ariko ubwo babimbwiye mu kwa mbere kwa 2008, byageze mu kwezi kwa karindwi kwa 2008 nyine, wa musaraba uragaruka nk'uko nababwiye, urambwira ngo: "Wampaye ubutumwa nanga kubuvuga, nitwaje urugo n'icyubahiro. Nguhereye nonaha byombi bikuweho." Nkangura madamu, ntikanguka wumve. Arakanguka, ni wa musaraba uragarutse. Atukubwiye ngo iki? Kandi urambwiye ngo nanze gukora ubutumwa nitwaje urugo n'icyubahiro, ngo byombi bivuye. Dutekereza icyubahiro, dusanga ubwo uko biri kose bagiye kunyirukana mu kazi, wenda n'ubukene buze. Urumva icyubahiro ku mugabo kugira ngo kimuveho byo umuntu yabisobanura, ariko twibajije ukuntu urugo ruvaho byo biratuyobera pe. Twibaza ukuntu urugo ruvaho, twari tubanye neza, dukundanye, hahandi abantu bakeka ko umwe ari mubyara wundi. Twibaza ukuntu urwo rugo ruvaho, dusanga divorce ntizashoboka. Twibaza ukuntu urwo rugo ruvaho, biratuyobera. Dutekereje turavuga ko Imana igiye kutwica. Noneho dusanga uburyo bwiza bwo guhunga Imana no kuyihungiraho. Leta dutegura amasengesho y'iminsi 3, igihe nawe tutavuye mu cyumba, ngo twinginge Imana itugirire imbabazi cyangwa se twitwarire, nta kundi. Turasenga, turasenga. Dutangira mu gitondo twiyeza, dusaba imbabazi ngo twezwe, dukora ibishoboka byose, twinginga Imana dusaba imbabazi. Tuva mu gitondo tugera saa 12 z'umugoroba. Saa 12 z'umugoroba we twari twateguye amasengesho y'iminsi 3, wari umunsi wa mbere. Bigeze saa 12 za nimugoroba, madamu twari kumwe ahita ajya muri koma. Ajya muri koma, nta ndwara yari arwaye, habe n'igicurane. Ntibaza ibibaye, babiranyereye. Ndavuga ntaha buriya uko biri kose uwa mbere iramutwaye, kandi ubwo inamutwaye turi mu nzu twenyine, iki gikurikiraho ni gereza, urugo ruruvuyeho rurangiye. Nibwo buryo buriya Imana ivanyeho urugo. Hamagara abantu b'inshuti zanjye, abagabo babiri twari inshuti, mbabwira ikibazo ngize, bahita bazana imodoka, tumushyiramo, tumujyana CHUK. Araguma muri koma, ariko nyuma y'iminota 30 agasa n'ugarura ubwenge, agakomeza yatura. Ni ukuvuga ngo umunsi wa mbere wari uwo kwatura gusa, nubwo twakomezaga twatura, bivuga ngo yasaga n'uwakomeje amasengesho, nubwo njye nabonaga déjà ari muri koma, kuko iminota 30 yarashiraga akava muri koma akatura. Noneho bikomeza bityo kugera saa 9 za nijoro. Bigeze saa 9 za nijoro arekeraho kwatura, asa naho arangije, no muri koma burundu. Buracya, bigenda bigeza ku munsi ukurikiyeho saa 9 z'amanywa, noneho yitaba Imana saa 9 z'amanywa. Aha ndeba ibibaye rero, numva birancanze. Ducyura umurambo, tujyana mu rugo, turashyingura. Ku munsi wa kabiri w'ikiriyo, wa musaraba uragaruka, ijwi rirongera rivuge muri wa musaraba, rirambwira ngo: "Icyo nakoze wakibonye?" Ndavuga nti: "Nakibonye. Iki ni cyo gihe cyo kunkorera 100% wiyibagiwe." Ndareba nsanga nta mikino irimo, mbona Imana nta mikino ifite. Ndavuga nti: "Ibintu birakomeye, ubu nibyo ngiye kuyikorera, nta kundi." Ndeba uko nzabigenza, nsanga sinzabishobora nkiri diregiteri, nkiri umuyobozi. Nsezera mu kazi, nandika gusezera mu kazi. Ndavuga nti: "Ngiye gukorera Imana." Ndareba nabwo nsanga ubwo nsezeye mu kazi, urugo rwavuyeho, kurumva ni njye jyenyine nsigaye mu rugo. Ntumbaze niba ndi umugabo cyangwa ndi umusore, urumva ko urugo rwavuyeho. Icyakurikiyeho ni uko natekereje ni n'ubu butumwa sinzabuvuga ndi muri Kigali. Ubwo nsezeye ku kazi, nsezeye no ku mafaranga. Icyoroshye, reka njye mu cyaro, mbashe guhinga, ntere imyumbati, ntere insina, hari ubutaka bunini cyane. Hanyuma noneho njye njya kuvuga ubutumwa mu muhanda, mu masoko, nintaha mpekenya kumbati cyangwa nutse agatoki, ntasabirije, nta n'uwo nteye ibibazo, ko nashakaga kuba umuvugabutumwa udatera ibibazo. Ndagenda njya Bugesera, nubaka inzu yo kubamo, kuko hari amatongo kuva 94 nta muntu n'umwe wari uyarimo. Nubaka inzu yo kubamo, ntera insina, mpinga imyumbati. Ndavuga nti: "Rero ngiye gutangira kuvuga ubutumwa." Ariko umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Ijwi ry'umutima wanjye bwite rirambwira ngo: "Nyamara ubuze ubwenge. Reba akazi wakoraga n'amashuri wari ufite ya humanité yonyine, none nakukikuyeho. Nurangiza kuvuga ubutumwa uzasigara nta n'uguha ko gukora. Icyoroshye rero, wagenda ukabanza ukiga, ukicarana byibuze kaminuza, wazarangiza ubutumwa n'Imana yajya kukugororera ikagira icyo iheraho." Ariko numva icyo gitekerezo nicyo. Ndeba ahantu nziga nkanishyurira, nsanga ahashoboka ari Bujumbura mu Burundi, kuko amashuri yaho yaragihendutse cyane. Mfata umwanzuro, ndavuga nti: "Ngiye i Burundi, ngiye kubanza nige, nindagiza kwiga nzaza ubutumwa mbuvuge nta nkomyi, nararangije kwiga, nibitseho kaminuza." Ndamanuka njya i Bujumbura mu Burundi, muri komine Ngagara, muri kaminuza bitaga Hope of Africa cyangwa se Espoir. Ndagiye niyandikisha muri medecine, niyemeza kwiga imyaka 7, nkazasohoka ndi muganga, dogiteri, narangiza nkavugira Imana noneho, ariko nayo yajya kungorora nkurangije umurimo ikagira ikiheraho. Uko niko umutima wanjye bwite wabimbeshyaga. Ndagiye rero, ngera i Bujumbura, niyandikisha mu ishuri, ntangira kwiga, njyanayo ibikoresho nari naguze udukoresho, ngura kompiyuta, ngura twa imprimante, ngura appareil digital. Ni Bujumbura zari itaramenyekana, bari bagikoresha za zindi zikoresha cliché, vuga ngo gufotora umuntu ukamwereka ifoto ugahita uyimuhereza aho ngaho byari nk'igitangaza. Maze baranyoboka koko, bagatora umurongo nk'abaje kwaka amarangamuntu. Icyakurikiyeho ni kimwe: mu mezi 6 gusa nari maze kugira miliyoni 6 z'amarundi. Mbona amafaranga yaje, mbona ubuzima buraryoshye, mbese mbona byose byahindutse. Ndiga mu ishuri biragenda, mbo nifatira y'amafaranga, negurira ivatiri yo kujya ntemberamo njya ku ishuri, rimwe na rimwe no mu weekend nkatwara abantu b'abageni, abafite ubukwe n'abandi nk'abo. Mbona ubuzima ni bwiza, buraryoshye rwose, ndanezerewe cyane. Ariko igitangaje, ubwo buzima nubwo bwagaragaraga nk'uburyoshye, ntabwo bwatinze, kuko byageze mu kwezi kwa 11, nyuma y'amezi 11, nagiye kubona mbona wa musaraba uragarutse n'aho i Bujumbura aho nabaga. Ijwi rirambwira ngo: "Kunkorera 100% nakubwiye si uku, n'ubutumwa naguhaye ntiwigeze ubuvuga. Ndavuze ngo haguruka utahe ujye kuvuga ubutumwa naguhaye." Gerageza gutera Imana igipindi ngo nyigishe ndebe ko yakwihangana nkarangiza kwiga. Irangije irambwira ngo: "Ariko ibyo wibwira si byo nibwira, n'imigambi yawe si yo yanjye." Ishyira mu rindi yerekwa, inyereka imigambi yayo muri iyi minsi. Ndabireba numva ndatinye. Icyakurikiyeho ni kimwe, ni uko nafashe umwanzuro wo gusezera mu ishuri, ngurisha bya bindi byose, kuko ntabwo bizanstressa n'ubundi. Urumva no kubyinjiza no kubideduwana ntazanabikoresha. Ngurisha ibyo mfite byose, mfata imyenda nshyira mu gikapu, nurira bisi ndataha mu Bugesera. Ndavuga nti: "Rero ubu ngiye kuvuga ubutumwa, nta kindi." Fata Bibiliya nti: "Ubu ngiye kuvuga ubutumwa, ahubwo ndahera hehe ubu nyine?" Ariko ikintu gitangaje, ntaramara iminsi 3 mvuye mu Burundi, nakiriye telefone. Telefone nakiriye yari ivuye mu Buhinde, y'abahungu twiganye kera muri tronc commun. Bari baragiye mu Buhinde, barangiriyeyo kwigayo, babonayo n'akazi. Barantelefona, barambaza ngo: "Turaho, meze neza?" Nti: "Ndaho." Bati: "Tugufitiye inkuru nziza." Nti: "Iyihe?" Bati: "Twakuboneye akazi hano mu Buhinde muri HCR." Ntekereza ukuntu mvuye i Burundi, ntekereza ko nari nje kuvuga ubutumwa, ariko ntekereje amadolari HCR ihemba, mbura amahitamo neza neza. Ndavuga: "Reka nsenge umunsi umwe, wenda ahari Imana iraza kunyemerera cyangwa insubize ndebe icyo yansubiza." Mfata umunsi umwe ndasenga ku manywa nijoro, Imana iraceceka. Icecetse, mfata umwanzuro nk'imwe yose mujya mufata mwese abasenga: iyi Imana itavuze uravuga ngo amena. Iceceka yumvise, ubwo iranyumvise. Mpita nishyiramo ko ubwo yumvise kandi byemeye. Mfata pasiporo n'akaviza mu Buhinde, nurira indege njya mu Buhinde, njya mu kazi muri HCR. Nagezeho nsanga ni akazi karyoshye cyane, umva ka kandi gatangaje, gahemba n'amafaranga menshi cyane. Nsanga barabiteguye, nsanga n'ibaruwa y'akazi yaranditswe. Bahise bampereza ibaruwa, ntangira akazi. Ariko ntaramara iminsi 15 mu kazi mu Buhinde, wa musaraba waragarutse naho mu Buhinde. Ijwi rirambwira ngo: "Ariko ubundi ugira amatwi yumva cyangwa ntabwo ujya wumva?" By'ukuri narebaga nk'umujura bafatiye mu cyuho, numvaga nanjye mfite isoni. Ryarambajije, nanjye ndahindukira ndibaza: "Ariko ubundi wa mugani ndumva cyangwa ntabwo numva?" Icyakurikiyeho ni kimwe, ryarambwiye ngo: "Ndavuze ngo haguruka utahe ujye kuvuga ubutumwa nk'uko nabuguhaye." Nafashe umwanzuro, nsanga Imana nta mikino irimo. Ndavuga ngo ningumya kwihagararaho, iraza n'aka kuka mpumeka igasubirana, dore ko ariyo ikagenga, ya madolari ntacyo azaba akivuze. Nafashe umwanzuro, nandika usezera mu kazi, nurira indege ndataha. Ndavuga ngo ngiye kuvuga ubutumwa. Ndaza, ngeze mu Rwanda ndeba aho mpera, ndeba aho nturuka, ariko nkabona biracanganye. Erega byari bigiteye ubwoba no kujya mu muhanda, kwibaza ngo ndahera hehe, nicyo kibazo nahuraga nacyo. Ariko icyakurikiyeho ni uko nasabye Imana ngo: "Mbabarira mbanze niga ibyawe. Iyi Bibiliya ngiye kugendana n'ubwo butumwa nzavuga buri muri Bibiliya, na Bibiliya ngiye kugendana ubwayo sinyizi." Ninginga Imana ngo nimbabarire mbanze niga ibyayo. Nafashe narayisenze, kubw'amahirwe iranyemerera, ambwira ngo ni nige. Mpita ntangira kwiga, niga ariko online, niga kaminuza y'Abongereza yari ifite ishami muri Kenya, tukajya tujya muri Kenya gukora examen. Byose niho byatunganirizwaga, ariko amasomo yose twayigaga turi online. Kuva 2009 mu mpera zako kugeza muri 2012 nibwo narangije kaminuza ya théologie mu cyiciro cya mbere, licence. Ndangije, nyuma y'iminsi 7 ndangije, tubonye diplôme, wa musaraba waragarutse. Ijwi rirambwira ngo: "Hanyuma se kandi hari urundi rwitwazo wumva usigaranye? Gira vuba rero, haguruka ujye kuvuga ubutumwa nk'uko nabikubwiye." Ndavuga ngo ndahagurutse, ndatangira rero mfata urugendo rujya mu ivugabutumwa. Mpera mu Bugesera, ndazenguruka Ubugesera, ninjira mu murenge wa Sake, ni ukuvuga ngo nzenguruka akarere ka Ngoma hose. Ubwo nashatse, wenda nsubiye inyuma gatoya, nashatse kugenda ntekereza ukuntu nzavuga ubutumwa mu muhanda, ntekereza uko nzagenda, ntekereza aho nzacumbika, ntekereza uko nzabaho, nkabona byose biragoranye. Ndavuga, ariko reka nkwereke. Nari mfite moto. Ndavuga ngo reka mfate moto yanjye, ngende. Ndavuga nti ubutumwa ngiye kuvuga kuri moto, kandi ndabukora mu minsi 7, ndaba nzengurutse igihugu cyose. Wa musaraba uhita ugaruka vuba cyane, ijwi rirambwira ngo si uko nakubwiye, ariko si uko nakubwiye, usibye na moto nta n'imodoka uzatega, ahubwo icyoroshye kurusha ibindi, igurira igare uzaba ariryo ugendaho. Moto nahise igenda wasi, muri akagare mfata urugendo, mpambiraho megafone ya mikoro y'abahwituzi nyine, ba bandi bavuga inama n'imiganda, ubwo niyo nahambiriye ku igare, mfata urugendo ndagenda n'igare. Uko navuze nzenguruka Bugesera, ninjira muri Ngoma, ninjira Kirehe, ndazenguruka, ndazamuka Gatsibo, ndazamuka Nyagatare, ndazenguruka hose, ndagenda ngera Burera, ndamanuka Musanze, ndamanuka Gakenke na Rulindo, ngaruka i Kigali, ndazenguruka, ninjira Muhanga, nzamuka Ngororero, nzamuka uturere twose tw'igihugu na buri murenge wose mukandagiramo n'igare ngo ndagaruka ngera Bugesera. Urwo rugendo narukoze mu gihe cy'amezi 7, nta munsi n'umwe nduhuka, nta munsi n'umwe nicara, umunsi wose ngenda mvuga ubutumwa. Ngeze mu Bugesera rero mbwira Imana nti ni ukuri nagerageje, ndasenga mbwira Imana, ndabona ko nagerageje. Kubw'amahirwe umusaraba uragaruka, ijwi rirambwira ngo wakoze kandi wakoze neza, ariko rirambwira ngo ariko n'ubundi wongere utangire. Numva ni ikindi kibazo, ariko rirambwira ngo noneho singutumye mu materaniro yari yose nk'uko nakubwiye, ubu noneho ngutumye aho bateraniye gusenga mu izina rya Yesu. Ntangira ubundi butumwa rero, ntangira noneho ubutumwa mu itorero. Ubutumwa mu itorero busaba inzira zabwo, ni ukwaka ibyangombwa no kubuvuga, ariko mu gihe narimo naka ibyangombwa rimwe na rimwe bitihuta no kuboneka, abantu badahita babyumva vuba, Imana ubwayo yicira inzira. Kuva muri 2012 mu mpera zawo, kuvuga ngo nibwo nari ndangije kuzenguruka igihugu, 2013 nayirangije abantu bantumira, nabwo n'ubundi sinicaraga, amatorero ntumira, uturere, amaparuwase, nzenguruka mvuga ubutumwa mu matorero, ndabuzenguruka n'ubundi, ariko sinageze kuri yose yo, kuko ho najyaga aho bantumiye, kuko ubu aho nari nasabye kuri ntabwo bihutaga kunyakira, najyaga aho bantumiye, ntabwo nabashije kuhagera hose. Ariko bigeze muri 2014 nko mu kwezi kwa 7, intambara ziba zirongeye zibaye nk'izimpagurukana ku mudugudu nari ndiho, ariko Imana irongera irigaragaza, ndatangara cyane. Ku mudugudu ubuyobozi bushyashya bwari buhari bwafashe icyemezo cyo kumpagarika. Umwarimu wari uhayoboye ati ntabwo byumvikana, umuntu w'umugabo wapfakaye imyaka ibaye 6 ntashaka kongera gushaka, arimo aririrwa azerera ngo ari mu butumwa, ari mu butumwa, ari mu butumwa. Ateranya inama nyobozi, inama nyobozi yateranye ndabyibuka ari ku wa kabiri, uwo munsi ntabwo uzanyibagira kuko Imana yongeye kwigaragaza bitangaje cyane. Inama nyobozi yateranye ku wa kabiri, indega icyo kirego cyo kuba ngo nta mugore ngira, ahubwo nirirwa nzerera mvuga ubutumwa. Noneho ifata umwanzuro ko impagaritse mu mirimo yose nakoraga, ngo nicare mbanze nigishwe nta bukirisitu bwanjye. Ariko iyo nama yabaye ku wa kabiri, kuri paruwasi ahita haba indi kuri uwo wa kabiri nyine. Ntiyari izi ibyo ku mudugudu. Inama ya paruwasi yari inama nkuru ya paruwasi yari igizwe n'abakuru b'itorero n'umushumba. Mu byemezo yagombaga kwiga kuri Minani Frodouard, nayo yo ifata umwanzuro ko Minani Frodouard imugize mwarimu kuri uwo mudugudu. Inama zabereye umunsi umwe, imwe ibera ku mudugudu y'abadiyakoni na mwarimu ishyira inyuma y'itorero, indi ibera kuri paruwase iyobowe n'umushumba n'abakuru b'itorero ingira mwarimu kuri uwo mudugudu. Ku wa gatandatu, ubwo inama zabaye ku wa kabiri, umuyobozi w'umudugudu wungirije cyangwa se umufasha w'umudugudu yaje kundeba mu rugo rero bahaye ubutumwa kumbwira ko bampagaritse. Araza arabimbwira, ambwira ko bampagaritse mu nshingano zose. Ntibari bampagaritse mu kirisitu kuko nta cyaha bari bampagarikiye, ariko bari bampagaritse mu gihe bita inshingano iryo ari ryo ryose. Ariko icyantangaje kurusha ibindi ni uko ku cyumweru umushumba nawe yaje guteranira iwacu, tutari tunamwiteguye, yaje adutunguye, aza guteranira iwacu. Arangije aravuga ngo abakristo musigare, iteraniro rirangira hari icyo nshaka kubabwira. Abakristo bose barasigara. Bamaze gusigara arabwira ati umudugudu wanyu umaze kwaguka, umaze kuba muri no kugira abakristo benshi. Inama ya paruwase, inama y'abakuru b'itorero yemeje yuko tubaha undi mukozi. Ni muri urwo rwego twemeje ko mu nama Minani Frodouard nawe tumugira mwarimu kuri uyu mudugudu. Ndumva ndatangaye. Nkibaza ese njye bavuze cyangwa n'undi, kuko nari namaze gushyikira undi mudugudu wanzuye, numvaga ari umudugudu watanze raporo. Ahubwo ntangazwa n'uko imyanzuro y'inama y'abakuru b'itorero inyuranye n'uyu mudugudu. Ahita ampamagara ngo ninze nicara imbere. Ndaza ndicara, abwira mwarimu uri aho ngaho ngo nta mwarimu mutoya, nta mwarimu mukuru, mwembi muri abarimu. Ndatangara, ndavuga ngo nongeye kubona Imana. Imana yanga agasuzuguro. Nawe wumva icyaha banshinjaga ni icyaha cy'umurimo wayo yari yanshinze. Bivuga ngo rero niyo mpamvu yarwaniye iryo shyaka. Ikigaragara cyo nabaye mwarimu hari mu kwezi kwa karindwi muri 2014, nk'uko nabibabwiye. Nyuma yaho ndetse gato cyane, nyuma y'iminsi nk'itatu, wa musaraba waragarutse unsanga mu rugo. Ijwi rirambwira ngo ngiye guhindurirwa uburyo bwo gukora, ngo kandi hari undi muntu nzaniye wo kumfasha kurenga ikiraro cyari kuzangora kwambuka. Irangije arambwira ngo kandi uwo nkuzaniye mukuzaniye nk'umugore wawe. Irangije amunyereka myereka, ndamubona neza n'isura mbona ndayibonye rwose, inyereka n'aho abarizwa. Icyatangaje, nabonye aho abarizwa nsanga ni mu mudugudu nari ntuyemo i Kigali, ariko we akaba yarawimukiyemo, njye narawuvuyemo, kuko yahaguze inzu, njyewe narahavuye naragiye i Bugesera. Ariko iyo nzu yahaguze narayirebaga, myereka nkabona iyo nzu ndayizi, donc aho yanyeretse nari mpasobanukiwe. Icyakurikiyeho ni kimwe rero, bwarakeye nyine nyuma y'iyo minsi 2 njya kureba uwo muntu Imana yanyeretse. Narahagurutse nzi Kigali, ndaza ndagera kuri icyo gipangu rwose, nitegereza mbona niho uko nahabonye mwiyerekwa. Nkoze ku rugi ndakomanga, ariko nkoze no kuri serire mbona ntifunze, ndinjira nkomanga kuri saro. Icyantangaje, ngiye gukora mbona uwo nabonye mwiyerekwa niwe uje kunkingurira. Anyingurira aseka nk'umuntu usanzwe azi. Ndinjira, ansengera Imana, atumiza icyo kunywa. Noneho ndacira impumu nyine, ndamubaza ese ko wankinguriye useka, hari ahantu usanzwe uzi? Kuko naribazaga ubwo nazengurutse mu ivugabutumwa wenda hari ahantu yambonye. Arambwira ati ni ukuri n'ubwa mbere nkubonye amaso ku maso, ati ariko nakubonye mu iyerekwa. Numva ngize ubwoba n'impungenge, nibaza se umuntu nje kureba mu buryo bw'iyerekwa nawe akaba yarambonye mu iyerekwa, none yaba yarabonye ibinyuranye n'ibyo nabonye. Ndamubaza none se wabonye iki? Araseka arambwira ngo ahubwo umbwire ikikugenza. Ndakimubwira, amaze kukimubwira aratangara cyane, arambwira ati ni ukuri uko Imana yakubwiye nanjye niko yambwiye ko nawe ikuzanira no kunyereka. Ubwo arambaza ati none se mu buzima busanzwe ukora iki? Ndamubwira mu buzima busanzwe rero ndi umuvugabutumwa. Ubwo nyine nari namaze kubona iturufu ngendana, nyamara nari ntaramara n'icyumweru ndi mwarimu, ariko numvaga ariho umurimo wo kuvuga kuko nicyo nari mfite cyo gukora. Aravuga ati uwo ni umurimo w'Imana ndabyumva. Ati ubuzima busanzwe subeshwaho n'iki? Ndavuga ngo ndi umuhinzi w'insina n'imyumbati. Ati ni byiza cyane. Nanjye ndamubaza nti hanyuma se wowe ukora iki? Arambwira ati nanjye ndi umudiyakoni nkaba n'umuririmbyi hano kuri paruwasi ya Kamashasha mu mujyi wa Kigali. Ni byiza. Ni mu buzima busanzwe. Ati mu buzima busanzwe ndi umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Ndikanga, numva akanu k'ubwoba karaje, numva mbese urwo rwego rurandenze. Ariko ndangije ntihagararaho ko n'ubundi Imana yarambwiye nawe yaramubwiye, ikindi niyo yaduhuje, numva nta bwoba buhita bushira. Tuganira birambuye, dupanga gahunda y'ubukwe yose. Uwo munsi wa mbere tubonanye dutegura gahunda y'uko ubukwe buzagenda, dusezerana nk'uko nguko gahunda tuyipanze, tugenda tugiye kwishyira mu bikorwa mu kwa 12 nyine muri uwo mwaka wa 2014. Ubwo ni ukuvuga ngo nyuma y'amezi 4 gusa, itariki 20 z'ukwezi kwa 12 twakoze mariage, turashyingiranwa itorero no muri leta hariya muri paruwasi ya Kamashashe niho twakoreye ubukwe. Ubwo mba ntangiye ubuzima bushya noneho bufite urugo. Ikigaragara cyo nuko nakomeje kuba mwarimu, ariko mba mwarimu umwaka umwe wa 2015, mu ntangiriro za 2016 bansengera ku nshingano y'ubukuru bw'itorero, mba mbaye pasiteri. Ubwo nkomeza gutyo nkora umurimo w'Imana nka pasiteri, aho bantumiye nkagenda, ubundi nkakora inshingano nyine z'igipasitori ku midugudu nagendaga nshingwa. Ariko urumva nk'umuntu w'umuyobozi by'ukuri navuga ngo ntaho atangejeje hose hagaragara nk'ahubatse muri iki gihugu. Bivuga ngo ahantu hose ntashobora kuba nakandagira narahakandagiye, nicaranye n'abakomeye nk'uko Imana yari yabimbwiye. Ku bigaragara ni uko ahantu hose naratinyutse ndahagera hose, aho muzi hakomeye umuntu wese atinya muri iki gihugu hose nabashije kuhakirwa ku meza yaho. Bivuga ngo n'indi ntera nari nteye. Hanyuma bigeze muri 2017 mu kwezi kwa gatandatu, wa musaraba uragaruka urambwira ngo ikiraro yagombaga kunyambutsa yarakirangije, yaracyambutse, aho yagombaga kugeza yarahangejeje, ni irindi shuri yarimo anyigisha, ni iyindi ntambwe yagombaga yarimo anteza, ngo none uwo yari yampaye tugendana igiye kumwisubiza. Nanjye numvise binteye ikibazo, ariko ntabwo nari nkigisha impaka, kuko nari namaze kumenya yuko ikora icyo ishatse mu gihe ishatse. Bivuga ngo ngewe imfata nk'igikoresho ikoresha igihe ishakiye kandi ikankoresha ibyo ishaka. Ubwo yarwaye indwara itunguranye kandi mu gihe kigufi cyane, arangije ajya mu bitaro yitaba Imana, turashyingura. Ubwo nsigara none aho ngaho, cyakora nsigara n'abana batatu namusanganye, nari naramaze no kubibaruzaho kubiyandikishaho. Bivuga ngo mba nsigaranye nabo bana, noneho ntabwo nongeye gusigara njyenyine. Ariko ikigaragara cyo ni uko nibazaga noneho ikiri bukurikire, ese ni iki gitumye ari uko ubikoze? Ariko yari itaransobanurira uko bimeze. Hanyuma muri 2018, ubwo n'ubundi hari hashize umwaka umwe yitabye Imana, nagiye kubona nawe umusaraba uragarutse, ijwi rirambwira ngo nigure amasengesho y'iminsi 3 mu cyumba cyo hejuru, hari ibindi bikomeye igiye kumenyesha kandi ikambwira n'uburyo bwo kubikora. Ntegura amasengesho mu cyumba cyo hejuru, ubundi ndakigera nsengeramo iminsi 3, ndasenga. Ku munsi wa kabiri wa musaraba uragaruka umpa ubundi butumwa noneho bw'umwihariko bureba u Rwanda n'Abanyarwanda, runyereka urugamba rw'abadayimoni. Ni ubutumwa burebure nabwo ndaza kububasubiriramo neza ndangije, nibwo ndibuze gusozerezaho. Ariko ubu butumwa yarabumpaye, impa n'inshingano z'ibyo ngomba gukora. Hanyuma rero ubutumwa nabwo ariko bungora kubuvuga, ntangira kugenda nshakisha, ariko ntangira inzira nk'umupasiteri. Noneho ntabwo nari guhita mpaguruka ngo ngende, kandi bwari ubutumwa bw'umwihariko bw'abasenga, bwari ubutumwa bw'abantu bakunda gusenga bazi Imana, ntabwo bwari ubwo mu muhanda ku bantu abari bose. Bivuga ngo bwari ubutumwa noneho ngomba gusabira uburenganzira. Hanyuma ndimo nsaba uburenganzira, igihe nari ntaramara kubuhabwa, namaze kuvugana n'ururembo n'akarere, igihe batari bampa uburenganzira, nibwo twinjiye muri 2019, 2020 iragera bitarakunda neza. Hanyuma ikibazo cy'iki cyorezo cya corona virus kiraza, bituma ubutumwa busa naho budatambutse. Hanyuma icyo nafasheho umwanzuro ni kimwe, ni uko niyemeje kubutambutsa n'ubundi nk'unyuze kuri social media, ubwo butumwa mu buryo bwombi, akaba aricyo gikorwa ubu ngubu turimo gukora.